Ndaza rero mwana bimbwiye, ndaza no kuri polisi babimbwira, kuri polisi irayinyegageza, ngo kuyinyegeza n'aka kanya, kandi umutaka hari umwana umunyeshuri ari kukiga, nariga kwigaragara n'uwo mwana, nkaba nshaka rero uwo mwana wanjye uwo. Wenda ko mfite nabuze umwana, na n'ubu naramubuze, ndondamubona. Ni Sebukeye Juvan Nitegeka Valiyana, ababyeyi ba Uwimana Donasiye batuye mu mudugudu wa Kibirizi, kagari ka Kibirizi, mu murenge wa Musheri, mu karere ka Nyagatare, bavuga ko bahangayikishijwe n'umwana wabo Uwimana Donasiye wabuze tariki 7 Ukuboza 2025, ubwo yari yagiye ku ishuri akaburirwa irengero, kugeza n'ubu bakaba bataramubona. Asohotse mu kigo bamugaye kuri kizame, asohoka bamufatira ku rembo, umukobwa aramufashe, aravuga ngo ajye kumugurira irindazi, agenda. Nyuma rero n'abarimu badushakishije turamubona, turirengera. Ubu rero nzahara kuri peruze ku mwana uri hamwe na wa mwana wanjye. Umwana yibereye mu soko hamwe na nyina, abona wa muntu, umukobwa wajyanye wa mwana. Ndaza rero wa mwana bimbwiye, ndaza no kuri polisi babimbwira, kuri polisi irayinyegageza, ngo kuyinyegeza n'aka kanya, kandi umutaka hari umwana umunyeshuri ari kukiga, nariga kwigaragara n'uwo mwana, nkaba nshaka rero uwo mwana wanjye uwo mugabo niwe wanjyaniye uwo mwana. Wenda ko mfite nabuze umwana, na n'ubu naramubuze, ndondamubona. Nshaka kuganya inzego zo hejuru zamfasha umwana wanjye aboneke. Baba ko bamenyesheje inzego z'ubuyobozi ndetse n'inzego z'umutekano, ndetse ko hari n'umuturage wamenyesheje ko umwana wabo yaba azi aho ari, ariko kugeza n'ubu akaba nta gisubizo barabona. Nshakisha mbona umuntu ngo yewe ngufashe ngurangire uzaga umwana wawe wangaye, ati 10,000, 10 ndabimuha. Bimuhaye bitamaze kabiri, ati bibindi 5, ndabimuha. Mwese ndamubona bitararenga, ndi kubona yawe, ndi kumubura, byagenda gute? Ati bibindi 50, ndoya birabura bivuze. None najya hano kuri bine ku itariki zigeze kuri 10, 10 wene wabimenya, tariki 10. Ubwo nuko birenze rero, wa mugabo arampamagara ati ngewe ngwino ugure amafaranga yawe, kubera ko ngewe mwese ndi kumubona kandi yabuze kuzamubona. Ni ngewe amafaranga sigashaka kunshaka umwana wanjye, mubuzeho neza kumurika, polisi yamufata. Amufashe rero bamushyira hano, bakiri aha rero, igihe ngeze kuri hano polisi muzi ibyanjye, barandindagiza none n'ejo, none n'ejo, none n'ejo, mbona umuntu yagiye hanze. N'uwanjye nibyariye ndaguze ukuntu njyewe nawamubuze aho, kandi ukamubonye ukamuzi umutangabuhamya aho, kandi akavuga ati mama, dore wa mwana dore wa mukobwa wajyanye wa mwana. Abaturanyi b'aba babyeyi nabo ngo ntibakiryama ngo basinzire, kuko bakeka ko n'abana babo bashobora kuba babura muri ubwo buryo, bityo bagasaba inzego bireba kubikurikirana. Twe twarumiwe, umwana yagiye ku ishuri, abandi barataha, warabura. Tukibaza kugira ngo umwana aburire muri Kibirizi biradushobera. Nyamiyonga twagiyeyo, ku Munini hose tujyayo, umwana arabura. Tukibaza se ubwo mwana yagiye hehe yaboneka? Kandi noneho hakaboneka umuntu uvuga ngo baraje, aba ni abaturanyi banjye, barababwira, umuntu araza arababwira ati mumpe amafaranga, umwana wanyu ngewe nzi aho ari, nzamubazanira. Amafaranga aba babyeyi barayatanga, umwana ntiyamuzana. Kugeza n'ubu bajya hano kuri RIB, uko babigenje simpuzi, umwana ntiyaboneka n'amafaranga yabo ntibayabaha. Ubwo mbese twarumiwe muri make, twumva ko natwe abana bacu bose bazabura. Nimba uyu mubyeyi yabuze bagatwara uwuyu, ejo njye ntibazaza bagatwara uwanjye? Yaje angana ambwira ko umwana yamubuze, ambwiye ko umwana wamubuze, ndamubaza ati ese umwana ukimara kumubura ubuyobozi bw'umudugudu burabuzi? Arambwira ati barabizi. Akagari barabizi, barabizi. None umwana byagenze gute? Njyewe nacishijemo itangazo mu mudugudu no mu kagari, banije bambwira yuko umwana wanjye bari kumushakisha. Nkimara kumushakisha haza umugabo arambwira ati ngewe mpereza 10,000, umwana wawe mushakishe urahita umubona. Umusaza ambwira ko amafaranga yamuhaye. Uwo mukobwa njye ubwanjye ku giti cyanjye sindamubona, ariko uwampaye amakuru yampaye amakuru ambwira ko yari ari kumwe n'umwana we mutoya bari mu gasima, barangije umwana aravuga ati mama, dore wa muntu watwaye wa mwana wa wa musaza. Turifuza ko twabona ubutabera nk'Abanyarwanda nk'uko leta yacu. Irenganura abarengana. Wabisha abagabo hari mu gitondo mu museso tubyuka, ubwo uwo birusha abagabo bavuga ko afunzwe, ngo reka musubize amafaranga yatanze ngo bamufungure. Undi ati: "Kereka munyeretse umwana wanjye." Ubwo njyewe ndumva ibyo ari uko byagenze. Tuza hano kuri RIB, bamutumye ngo abaturanyi bazi ko uwo mwana yabuze. Uwo mwana yabuze mu gihe cyo mu bizami. Ubwo hari n'umukobwa n'uwo muhungu hano kuri RIB, bavuga ngo nitwigishe uyu musaza ngo bamusubize amafaranga ngo ibintu birangire. Twazi kumenya inzego biravuga ko iki kibazo ntibyadukundira. Nagira urwego rutuvugisha, tuzabagezaho amakuru yacu ataha. Ababyeyi ba Uwimana Donatien bavuga ko kuri ubu ikimenyetso babonye bakigaragariza inzego bireba, ariko bagaterwa impungenge n'uko batabasubiza ku gihe, ibyo bavuga ko bashobora kuba birengagizwa, ariyo mpamvu bavuga ko kuri iyi nshuro ijwi ryabo ryakumvikana, umwana wabo akaba yaboneka. Niyo ntegereje Irahimetse, ATV mu karere ka Nyagatare.